reka mbasuhuze mwese mwafashe umwanya wanyu wo kudukurikira. Iyi ni The Mind Fest TV, uyu ni umwanya tugiye kugeza hamwe mu mateka yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Tariki ya 9 Mata, umunsi ingabo z'u Faransa zitererana Abatutsi, uyu ni wo munsi tugiye kugezaho amwe mu mateka yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Aho tukubwira ko tariki ya 9 Mata, umunsi ingabo z'u Faransa zitererana Abatutsi zigahungisha Abanyaburayi. Tariki ya 9 Mata mu 1994, leta y'abicanyi yakomeje umugambi wayo mubisha wo gutsemba Abatutsi hirya no hino mu gihugu. Iyi nyandiko igaragaza hamwe mu hantu hashoboye kumenyekana hiciwe Abatutsi tariki ya 9 Mata 1994. Reka duhere ku ngabo z'Abafaransa baje mu cyo bise Operation Omarire zatereranye Abatutsi mu maboko y'abicanyi. Tariki ya 9 Mata nibwo icyo Abafaransa bise Operation Omarire yatangiye mu Rwanda kugeza kuri 12 Mata. Igisobanuro cy'iyi operation kwari ugucyura Abafaransa n'abanyamahanga bari mu Rwanda. Iyi operation yabaye igihe abantu bicwaga cyane muri Kigali n'ahandi henshi mu gihugu bicwa n'abasirikare n'interahamwe. Izo ngabo z'Abafaransa zarebaga abicwaga nyamara n'ibigeze babatabara, barabaretse baricwa bikomeza gucyura bene wabo. Abafaransa ntibashatse gutabara kugira ngo bahagarike ubwicanyi bwakorerwaga mu maso yabo, cyane cyane ku kibuga cy'indege cya Kanombe bahasize benshi babasigira interahamwe. Hari Abatutsi bari bashoboye kurira mu modoka z'abasirikare b'Abafaransa zacyuraga abanyamahanga, ariko bageze kuri bariyeri bakabakuramo bakabicira imbere y'ingabo z'Abafaransa. Imiryango yarimo abashakanye hagati y'Umufaransa n'Umunyarwanda baratandukanyijwe, abanze gutandukana babasiga mu marira menshi. Abagore bashakanye n'Abanyarwanda basabye ko abo bashakanye n'abana babo babatwara baranga. Abakozi ba ambasade y'Ubufaransa cyane cyane Abatutsi barasigaye, abenshi baricwa. Nyamara ambasaderi y'Ubufaransa yafunguriye imiryango yayo umuryango wahoze ari perezida, abari mu mutwe w'abicanyi basizweho na leta yariho n'ibyegera bya Habyarimana byari ku isonga ry'akazu. Abatutsi bageragezaga kurira urukuta rwa ambasaderi w'Ubufaransa barakubitwaga bakabasubiza inyuma interahamwe zikabica. Abakozi bo mu nzu yariraga impfubyi muri Oruferine yari ya Gatakanziga, umugore wa Habyarimana barabatwaye, ariko Ubufaransa bwima ubuhungiro abana ba nyakwigendera Minisitiri w'Intebe Agathe Uwiringiyimana wari umaze iminsi ibiri yishwe n'abasirikare b'u Rwanda bayobowe na Majoro Bernard Nuyahaga. Icyemezo cyo gucyura Abafaransa nticyafashwe. Indege ya Habyarimana ikimara guhanurwa cyangwa se iminsi ibiri yakurikiyeho, icyo cyemezo cyafashwe n'abanyepolitike bashakaga guha ingufu ingabo z'u Rwanda zari ku rugamba. Uwo munsi umuryango wa Habyarimana n'abandi bahezanguni buri indege z'Abafaransa bajyanwa i Bangui bakomereza i Paris. Mu ntagondwa z'abajenosideri batwawe n'ingabo z'Abafaransa harimo Felicien Kabuga wabaye umushoramari wa jenoside na Ferdinand Nahimana wabaye umukangurambaga wa jenoside. Bombi bari mu bashinze RTLM yakoreshejwe mu kwamamaza ikorwa rya jenoside. Ikindi cya kabiri tukubwira, turakubwira ishyirwaho rya guverinoma y'abicanyi yari iyobowe na Kambanda. Mu gitondo cy'itariki ya 8 z'ukwa kane basogora yakoranije abayobozi bagize Hutu Power cyangwa se Parmi Hutu kugira ngo bashyireho guverinoma. Aba bose bavaga mu mashyaka y'abahezanguni. Ishyirwaho ry'iyo guverinoma ryabereye muri ambasaderi y'Abafaransa. MRND yari ihagarariwe na Matayo Ngirumatse, Edouard Karemera vice perezida we, na Joseph Nzirorera umunyamabanga mukuru wa MDR, ihagarariwe na Frodouard Karamira, Donat Murego, yari ihagarariwe na Justin Mugenzi na Agnes Namabyariro. PSD yari ihagarariwe na Faraswa Ndungutse na Yasenti Nsengiyumva Rafiki. PDC ihagarariwe na Jean Marie Vianney Sibomana, Celestin Kabanda na Gaspari Ruhumuriza. MRND yashyizeho Dr. Theodore Sindikubwabo nka perezida wa Repubulika, basogora nawe ashyiraho Jean Kambanda
ku mwanya wa ministri w'intebe. Iyo guverinoma yari ifite gahunda imwe gusa, gutanga umurongo w'uko genocide igomba gukorwa mu gihugu cyose, gutanga intwaro, gukangurira abaturage gukora genocide no kuyisobanura mu mahanga. Ikindi cya gatatu, abatutsi biciwe kuri paruwasi ya Gatolika yitiriwe Mutagatifu Viseni wa Paroti Igikondo muri Kigali. Tariki ya 9 Mata mu cya 1994, Interahamwe n'abasirikare barindaga Habyarimana bishe abatutsi bari bahungiye kuri paruwasi Gatolika yitiriwe Mutagatifu Viseni wa Paroti Igikondo bagera kuri 500. Kuri uwo munsi, ingabo za Loni ziboneye ubwicanyi bwakorewe abatutsi biganjemo abana muri kiliziya Igikondo. Uyu munsi kandi ni nabwo abasirikare ba leta batwitse abatutsi bari bahungiye mu mudugudu wa Nyakabanda ya kabiri munsi ya hoteli ya Baobab. Ikinyamakuru cy'Abafaransa Liberation nicyo cya mbere cyise ubwo bwicanyi genocide mu nyandiko yanditswe n'umunyamakuru Philippe Sepi wari mu Rwanda igihe cya genocide. Igikorwa cya kane, abatutsi bakomeje kwicwa ahantu hanyuranye mu gihugu muri Kibungo, Kigali, Ruhengeri na Kibuye. Kuri uyu munsi kandi abatutsi bari bahungiye ku misozi ya Murama, Murundi, Mwiri, Nyamirama na Kabare mu karere ka Kayonza, kimwe n'abari bahungiye muri paruwasi Gatolika ya Kabuye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo barishwe. Interahamwe zishe abatutsi muri segiteri Nyagatare aho mu karere ka Nyagatare, ndetse n'abari bahungiye muri paruwasi ya Zaza muri Kibungo, aho guhera tariki ya 9 ubwo bwicanyi bwarakomeje, ababarirwa hagati ya 500 na 800 baricwa. Guhera tariki ya 9 Mata, Interahamwe zatangiye kwica abatutsi bari bahungiye Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo, hamwe n'abari bahungiye mu musozi wa Nyamagumba muri komine Mabanza muri prefecture ya Kibuye. Mu minsi yakurikiyeho hishwe abarenga 12,000. Kuri uyu munsi nanone hishwe abatutsi bari bahungiye I Nyabikenke ku biro byahoze ari iby'umurenge wa Karama muri Bumbogo, ndetse n'ahandi hantu hatandukanye harimo icyaba ngo muri prefecture ya Ruhengeri muri santere y'ubucuruzi ya Karamano mu Mataba mu karere ka Gakenye ku rusengero rw'abatista rwa Rusiza muri Kabumba. Prefecture ya Gisenyi muri kiliziya ya Nyundo no mu nyengero zayo, ndetse no muri maternité ya Nyundo muri prefecture ya Gisenyi ubu ni mu karere ka Rubavu. Ahitwa mu Kivuruga muri komini Cyabingo hari huzuye abasirikare batangiraga abatutsi bageragezaga guhunga. Uretse aho, kuri bariyeri abatutsi biciwe Icyabingo na Busengo, Interahamwe zabishe zazaga kuri kaburimbo ahitwa Mukinga zifite ibiganza byabo zamaze kwica, zigakomeza zitwaza mu yari komine Ruhondo kwica abandi. Ubwicanyi bwibasiye abatutsi bwakomeje hirya no hino mu gihugu bukorwa kimwe, ukuvuga ko uwitwa umututsi wese yishwe. Abenshi bishwe bahunga. Kuri iyi tariki abenshi biciwe mu nsengero za kiliziya, kuko abantu bibeshyaga ko bashobora kuharokokera. Reka mbashimire mwese kandi mukomeje gukurikirana The Manifest TV, mbabwira ko ya subscribe share kuri The Manifest TV kugira ngo ibyiza bikomeze bikugere.